Hato ni iki ko wicaye? Mama yanyirukanye. Yego, wakoze iki ko yakwirukanye? Ngo napfumuye amatwi. Yego, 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 yego. Ubwo se nageze aho nanjye ari uko nokwirukana? Ubwo nawe ugiye kuba nka mama rero. Yego. Ahubwo ujye gushaka nako kanyama bataye. Ubundi yakanyumye. Ahubwo se byo ni ibiki buri usigaye wiyambarishwa? Mbese none ntabwo ari byo byiza uko ntabaye mwiza kandi napfumuye amatwi nkabura n'akantu. Yego. Ubwo rero ni ariko mutabingana b'abakobwa b'i Kigali. None njye mbaye Kigali banyanga, ntabwo Kigali cyanyemera. Erega si byiza gukora ibyo bintu. Si byiza gukora ibyo bintu. Mama manze ngo nawe uratangiye. Ahubwo ujye wihute ujye gushaka ukanyama. Nibyo bintu ntukajya ubyambara, uri gusebya nyoko. Uri gusebya nyoko. Uratangiye. Nyine uba uri gusebya nyoko, ni ukuri. Mama se yahaga ndi kumusebya? None ibyo ntukwambara mu bandi babyeyi, utangiye kwigana abakobwa b'i Kigali. Se njye mbaye Kigali ntibyakunda. Twaje mwigira muco. Njye nzabara mu bigogwe. Rero mu gihe utari wahava, ujye wambara nk'abandi bakobwa. Njye nzaba nambara uko nshaka, nigiye kumva mwiza nshaka, njye niga niteye ibitenge nikenjeje na Nibyo byiza kwambara neza. Mujye mwambara mwikwize ahantu hose, ntihagire ahantu mugaragaza. Mama manze batuma nkubahuka ngaje iwanyu. Yego, utangiye no kunyirukana. Yemwe! Yemwe! Karame. Muraho? Muraho neza. Amakuru yanyu? Meza, nsuhuze. Ese shimwe. Ahimbazwe. Amakuru? Ni meza. None kuje hano akaba Karine ntawe uhari? None nanjye kumura ngo tugende kubanjura. Karine igihe yagendeye yagusiga. None ko hari yamwe yahoze kumureba. Yazindutse kare kare mu turuturu inyore rwose agiye kuvuga ngo aje kureba. Oya pe, ntago nigeze numva ari kuza kundeba. Erega basanga. None se ntiyambwiye ngo aje kureba ngo mugende? Ntabwo igeze agera Ariko mu rugo. nkubonye nagashakira nyirakubyara. Ubwo Karine kuregere murangana. Amaze iminsi ataha saa 3, saa 4, bwira aba yagiye. Ntabyo nzi, yemba ndi mu rugo bari gufasha mama uturimo. Ibyo nkakubwira we. Karine mbyuka nkoropa nkikurikiranya imirimo nk'aho muri urugo njyenyine, yagira afite umwana w'uruhinja ntaramubyara. None abandi baba bari mu biki? Yego, abakobwa banjye se undi yagiye i Kigali, undi yasize inzara asigaye ameze gutya. Ikintu yakoze nabwo ahantu bakaba batagize inzara. Ariko nabonye wa wundi w'i Kigali we, ubundi ntamubonye. Asigaye yambara ibintu bigera. Winjijisha, mbwira ibya Karine. Urabona muzi ni warumije na naranariyakiye. Mbwira ibya Karine. Bya Karine ntabyo nzi pe. Oh, urabizi inshuti, mbwira. Ntabyo nzi. Mbwira nyabuna, mbwira. Asigaye ataha. Ntuzandege. Ka gahungu ko kwa Ntuza, ko kwa kwa Kabanda niko bahararanye. Gasore ayiga ngo ndagendesha nyina wa Karine we. Karine haranyina n'umusaza ngana kuriya ngo ni Gasore. Yego, ntabyo nzi pe. Njye naramubujije aranga, arambwira ngo sinzabivuge.